Murakoze. Murakoze cyane. Murakoze. Icyumweru gishize twize ku byerekeye ingaruka za Gideyoni, kandi ntibyari bitangaje uburyo nyuma y'akazi gatangaje unyuze kuri Gideyoni, inkuru yo gucungura ye ndende cyane. Nibyo. Aha, ntibyatengushye kuba bateri yarangiye. Ntibyaratangaje ko nyuma y'umurimo w'igihe kirekire ushimishije kandi twakoreye Gideyoni, abantu batunguranye dusoma uyu murongo mu murongo wa gatandatu, ariko Abisirayeli bongera gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka, bakorera Bayali na Shitaroti n'imana z'Isiriya n'imana z'Isidoni n'imana z'Umowabu n'imana z'Abamori n'imana z'Abafilisitiya, bimura Uwiteka kandi bongera kumukorera. Kandi ubu ni ubwoko bushimishije, sinshaka kuvuga urwenya ariko rusekeje cyangwa rushimishije. Noneho umurongo wa karindwi, uburakari bw'Uwiteka bwatwitse Isirayeli kandi ukeka icyo bajugunye Imana. Noneho byibuze bajugunye Imana ni ibiki? Imana yabikoze, yarabatanze. Imana yabatanze mu maboko y'Abafilisitiya. Kandi urashobora kuvuga gute, ni byiza cyane burya Imana ni mbi, cyangwa ni ukubera iki Imana ari mbi cyane? Ariko tuzareba impamvu yabikoze, ko Imana yabagurishije mu maboko y'Abafilisitiya no mu maboko y'abana b'Abadamu. Muri uwo mwaka barababaje kandi bajanjagura abahungu ba Isirayeli, habamaze imyaka 18 bababaza abahungu bose ba Isirayeli bari hakurya ya Yorodani na Galeyadi mu gihugu cy'Abamori. Uyu munsi rero tugiye mu by'ukuri igice kiva mu mateka y'uruhererekane rw'igisibo, igitabo nimero ya gatatu, igice kivuga ushobora gusubira inyuma ugasoma. Ahanini ubutumwa busa, ariko kuri twe uyu munsi tugiye gukora, ntabwo nzabikora kuko ntabwo nabiteguye kurenza abandi bacamanza. Ariko mu gihe narimo kwitegura, naje kubona ibirenze gutegura inyigisho cyangwa ikindi kintu cyose. Bibiliya muri iki gice iratubwira mu buryo butaziguye kandi bushimishije. Uyu munsi rero tugiye gukora ibyo dukora gake, ariko ibyo Uhoraho ukora. Tugiye gusoma tunyuze muri ba Pilate kuva hano kugeza ku gice cya 12. Ariko birumvikana ko ngiye gushyiramo ubutumwa bumwe bumwe buboneka mu mateka y'uruhererekane rw'amateka yo gucungurwa, ariko nizera ko ari ngombwa kuri twe gusoma muri ubu butumwa. Noneho barababaje kandi bavuma bene Isirayeli muri uwo mwaka imyaka ingahe? Imyaka 18. Bisaba imyaka 18 y'ububabare kugira ngo twihane byabakoreye. Imyaka 18, hanyuma ijoro rya mbere abahungu b'Abadamu bambuka Yorodani kugira ngo bereke na Yuda, Benyamini n'inzu ya Efurayimu, ku buryo Isirayeli yababaye cyane. Kandi rero icyo ni cyo kintu kimwe cyakubiswe, yatangiye gukwirakwira mu mibabaro, yatangiye gukwirakwira no mu bindi bice bya Isirayeli. Turakomeza ku murongo wa 10. Hanyuma Abisirayeli batakambira Uwiteka baravuga bati, twagucumuyeho kuko twakwimuye uri Imana yacu tugakorera na za Bayali. Uwiteka abwira abahungu ba Adamu n'Abafilisitiya na kumwe n'Abisidoni, Abamareki n'Abamorite ba Pisitine, warantakambiye ndagukiza mu maboko yawo. Imana se isite hano?
ntoya cyangwa nini cyangwa nini cyangwa nto. Imana isa nk'umukobwa w'umukobwa hano. Hey, Imana isa nkaho yewe mwebwe basenga Imana ibuka. Aba ni abantu bahoze bagukandamiza, ukansinga, ukanakambira, ntabatsemba, ntabakiza. Noneho urasubira inyuma yaho usenga Imana zabo, bituma dutekereza ibintu dusenga ibyaha dusubirayo, si byo byahoze bitubabaza. Ko twahoze dusenga Imana ku byerekeye, none turabasubira inyuma. Kandi rero ku murongo wa 13, ariko ubwo mwanyemuye mugakorera izindi mana, sinzongera kubakiza ukundi. Imana irababaye rwose. Ni irihe tandukaniro riri hagati y'ibyabaye mbere n'ubu? Ibihe byashize mbere yo gutakambira Uwiteka, Imana yatoye umucamanza irabakiza. Iyo byasaga nkaho umuntu arimo arenga cyane, Imana yatangije umurimo w'agakiza. Iki gihe Imana yarategereje kugeza igihe batakambiye baratura. Niki ushobora kuvuga muri ibi? Mwebwe barera abana, abana bakura gato gahoro gahoro, urimo rero kubigisha isomo hano. Niyo mpamvu ivuga ko Imana yabagurishije mu maboko y'Abafilisitiya. Impamvu Imana yabagurishije ni uko Imana yashakaga kubona bihana. Imana yategereje imyaka 18, nibwira ko nabivuze mbere. Nyiricyubahiro Pisik yatanze ubutumwa bwerekeye Imana yinangiye kuturusha. Ninde ufite igihe kinini, Imana cyangwa natwe? Imana ifite igihe kinini. Ati yewe yego, urashaka gukora umurimo wo gutekereza hano? Nzategereza, nzategereza kugeza wihana. Noneho umurongo wa 14, nimugende mutakambire Imana mwitoranirije, aba ari zo zibarengera mu gihe cy'ubwihebe bwanyu. Yego, tekereza Imana itubwira Imana rwose irababaje hano, sibyo? Mbere niba baratakambiye Imana iti nibyo, noneho ntoranya Gideyoni, ntoranya Yehu cyangwa Eli, ntora uyu muntu kugira ngo agukize. Ariko rero hano baratakambiye Imana iravuga iti yewe yego, reba tekereza icyo nakugabiye. Urasubira kuri bo, noneho urasaba izo mana, noneho urasaba izo mana noneho kugukiza. Umurongo wa 15, Abisirayeli batakambira Uwiteka bati twaracumuye koko, noneho utwigirire uko ushaka, ariko turakwinginze utwikirize kuri iki gihe gusa. 16, bahera ko bakura ibigirwamana hagati muri bo bakorera Uwiteka. Uwiteka nawe agira ishavu ry'imibabaro y'Abisirayeli. Noneho abahungu b'Abamoni barahamagawe bakambika i Galeyadi. Abisirayeli baraterana bakambika i Yesiba. Abantu, abayobozi b'Ubuhinde barabwirana bati ninde muntu uzatangira kurwanya abahungu b'Abamoni? Azaba umutware w'ibyo bafite byose mu maboko y'Ubuyuda. Mbere Imana yahisemo umucamanza, noneho Imana ntakikora? Urashobora gusobanukirwa umwanya w'Imana hano? Inshuro nyinshi Imana yagombaga kujya kubakiza, kandi bakomeje gusubira mu byaha, ku buryo Imana ivuga ko iki gihe nzakwigisha isomo. Imana idahitamo umucamanza, bavuga ninde uzadukiza, ninde uzatubera umutware, bivuze ninde uzatubera umucamanza. Hanyuma atangira inkuru ishimishije kuri Yefuta. Mu bacamanza igice cya 11, umurongo wa mbere, nuko Yefuta w'Umugaliyadi yari umunyembaraga w'intwari, kandi yari umwana wa Maraya, kandi Gileyadi ni we bamubyaranye. Kandi umurongo wa kabiri, ariko umugore wa Gileyadi amubyarira abahungu,
abo bamaze gukura birukana Yefuta baramwerurira bati nta mugabane ufite mu bya data kuko uri umwana w'undi mugore. Noneho batekereza iki? Yefuta rero Galeyadi yabyaye umuhungu abikesheje indaya, ahanini umuhungu utemewe. Hanyuma yabyaye abahungu abikesheje umugore we. Noneho iri jambo indaya cyangwa indaya ntabwo ari inshoreke. Niba yari inshoreke, abahungu b'inshoreke nabo bahabwa igice cy'umurage. Ariko kubera ko ari umuhungu w'indaya yavutse hanze y'ubukwe, kandi rero ntabwo afatwa nk'umurage we, ubwe abona ko akiri umuhungu wa Galeyadi. Ariko abandi bahungu baramwirukana. None kuki utekereza ibi? Ikibazo cyari ukurangiza igice cya cumi bibaza uzabayobora ninde. Ikibazo cyari ikihe? Ninde uzatuyobora? Hanyuma igice cya cumi na kimwe kiratangira. Urashobora kwiyumvisha kureba filime cyangwa ikinamico. Ikindi kintu, iyi mico nyamukuru iragaragara kandi ni umusore w'ishyamba kandi w'umusazi kuko ariho yatorejwe. Urashobora kwiyumvisha ibibari cyangwa imirwano. Umusore utoroshye yarakuze yangwa na se na nyina na barumuna be, akurira munsi ya nyina wari indaya, bari n'abakene cyane. Ibi birashoboka ko yari umukire cyane kuko we yari umuyobozi w'umujyi wose, umudugudu, kandi uyu musore yakuze ari umukene cyane. Nuko Yefuta arahunga. Ibi ni nk'umugani wo kongera kugaruka mu minsi yashize akiri muto. Bene se baramwirukanye, Yefuta ahunga bene se atura mu gihugu cy'Itobu. Bagenzi be badafite agaciro bateranira kuri Yefuta barasohoka. Urashobora kwiyumvisha amaze nk'agatsiko, umuyobozi w'agatsiko yabaye umuyobozi w'agatsiko, kandi aba basore bose batangira aho baba n'ubwoko bw'abasore bateranira iruhande rwe. Kandi yari amaze cyangwa se ameze nk'umutwe. Urashobora kwiyumvisha urimo kwishima ijambo ry'Igiheburayo rivuga bagenzi babo badafite agaciro, abagabo b'ubusambanyi, abantu batagira ingano bazerera. Ibi rero nibyo twabaye. Aba bantu bose bagenzi badafite agaciro bateraniye hamwe muri janda barasohoka. Bakoraga iki? Uratekereza iki? Kuriganya basohokana nawe. Umurongo wa kane kugeza ku wa karindwi hahise iminsi myinshi Abamoni barwanya Abisirayeli. Nuko Abamoni bakibarwanya, abakuru b'i Galeyadi batuma kuri Yefuta ngo acikuke. Baramubwira bati ngwino ube umugaba wacu tubone uko turwana n'Abamoni. Yefuta abwira abakuru b'i Galeyadi ati mbese si mwe mwanyanze mukanyirukana mu bya data? Ni iki gituma muza kunshaka ubu kuko mubabaye? Ni iki ushobora gutekereza kuri Yefuta uhereye aha? Kuba abasaza baramwegereye, gutekereza ko aba basaza bashakaga kumusanga. Aba basaza birashoboka ko ari abahungu ba Galeyadi, ni abategetsi ba Galeyadi. Yefuta birashoboka ko ari bwo buryo bwa nyuma, amahitamo ya nyuma, ariko bagombaga kumusanga kuko bamukeneye. Kubera iki? None kuri Yefuta bimeze bite? Yefuta agomba kuba yari umurwanyi mwiza. Nta bandi bantu
bashoboraga gutekereza uretse Yefuta ushobora kurwanya Abamoni. Noneho se ni ubuhe bushobozi hano bwo kuba umucamanza? Tuzabona impamyabumenyi nyuma, ariko ube mwiza mu byo ukora. Iri ntabwo ari isomo rya Gikristo, ariko isomo ryacu muri sosiyete yacu ni uko ushobora kuba umuntu mwiza. Rero yari umuhanga mu byo yakoraga, kandi tuzamenya icyo agomba kuba yarakoze. Uratekereza ko yazengurukaga kwiba amafaranga y'abantu n'ibintu? Ndashobora kwiyumvisha Yefuta wo muri Robin Hood, aba bantu bose batagira aho baba, abo bantu bose batamenyekanye bateraniye hamwe, ariko bagomba kuba barwaniraga impamvu nziza. Turebe umurongo wa munani. Nuko abakuru b'i Galeyadi basubiza Yefuta bati, igitumye tuguhindukiriye ubu ni ukugira ngo tujyane tubone kurwana n'Abamoni, nitumara gutsinda uzaba umutware wacu, utwara abatuye i Galeyadi bose. Numara kuba umutware utwaye abantu b'i Galeyadi bose, kuko tuzaba twamaze gutsinda ku bandi ba Galeyadi. Niba unsubije inyuma kurwanya Abamoni kandi Uwiteka arabima, nzakubera umutwe. Abandi b'i Galeyadi babwira Yefuta, Uhoraho n'umuhamya hagati yacu, ni ukuri tuzakora nk'uko wabivuze. Ahanini abandi baravugaga uzaba umuyobozi mukuru, ahanini baravugaga uzaba minisitiri w'ingabo niba udukije amaboko ya Hamani, iyi ya Feti. Yefuta ni umudiplomate uzi ubwenge cyane. Avuga ati, oya, umunyamahanga mukuru w'ingabo ashobora guhora yirukanwa, ndashaka kuba perezida. Nibyo, ahanini nibyo avuga. Abandi bati, sawa, udusige wavuze iki, tuzaguha ubuyobozi. Umurongo wa 11, Yefuta aherako ajyana na ba bakuru b'i Galeyadi, nuko abantu bamugira umugaba wabo n'umutware i Misipa. Niho Yefuta yavugiye ibyo yavuze byose imbere y'Uwiteka. Icyo ni ikihe? Perezida ni umunyamahanga mukuru cyangwa ingabo? Yefuta avuga amagambo ye yose imbere y'Uwiteka i Misipa. Mbere na mbere, Yefuta yohereje intumwa. Noneho amasezerano ararangiye, byashyizweho. Noneho intego nyamukuru ni ukurwanya Abamoni. Ubwa mbere aragerageza uko ashoboye kose kugira ngo atarwana. Kiza igihugu utarwanye. Umurongo wa 12, nuko Yefuta yohereza intumwa ku mwami w'Abamoni kumubaza ati, turapfa iki? Niki gituma utera igihugu cyanjye? Noneho waje aho ndi kugira ngo ndwanye igihugu cyanjye? 13, umwami w'Abamoni asubiza Yefuta ati, impamvu ni uko Abisirayeli bamaze kuva muri Egiputa, banyaze igihugu cyanjye uhiriye kuri Arunoni ukageza i Yaboki n'i Yorodani. Noneho wemere kunsubiza ibyo bihugu ku neza. 14, Yefuta yongera gutuma intumwa ku mwami w'Abamoni. 15, ziramubwira ziti, Yefuta yavuze ngo Abisirayeli kunyaga ntibanyaze igihugu kimo wabo cyangwa igihugu cy'Abamoni. Noneho uku niko Yefuta yitaye ku bwoko bwe. Yarazi nimero ya 3, yarazi amateka yo gucungura Imana mu ijambo. Yefuta ahangaha yagize ubwenge, ntabwo yihutiye kurwana cyangwa ngo yihutire gukora iby'imbaraga. Yari afite ubwenge cyane, niyo mpamvu yabanje gutuma ziriya ntumwa. Kandi tuzareba icyo avuga.
wari kuvuga iki niba umwami w'Abamoni yavuze ati mwa basore mwe ubwo mwavaga mu Misiri mwafashe igihugu cyacu none mukadusubiza nagira ubwoba bwinshi yego yego sawa niki twakoze nabi mumbabarire ariko mu izina ry'ubwoko bwanjye ndavuga nti mbabarira ariko ushobora kutureka tukagenda umunyabwoba nkanjye yavuga ikintu nk'icyo ariko Yefuta yari umunyabwenge cyane z'ubwenge nk'uko yari azi ibyabaye rwose Satani abanza kudutera ibinyoma nk'aho ari ukuri ariko Yefuta afata ibyo areba ibyo avuga igihugu cy'abahungu ba Abamoni kuko bazamutse bava mu Misiri Isirayeli kanyura mu butayu ikagera ku nyanja itukura ikagera i Kadeshi twize urugendo mu butayu none twumva ibyo avuga sibyo nibyo yambutse inyanja itukura agera i Kadeshi hanyuma Isirayeli yohereza intumwa ku mwami wa Edomu ubu rero iyo avuga Kadeshi ni Kadeshi ya mbere cyangwa Kadeshi ya kabiri ya kabiri ubwa kabiri hanyuma bavaho bagomba kwambuka igihugu cya Mowabu kugira ngo bagere mu gihugu cya Kanani nyuma y'ingando nimero 32 Kadeshi nibyo ariko ibyo uvuga tuzakomeza hanyuma ku murongo wa 17 Abisirayeli bahera ko batuma intumwa ku mwami wa Edomu bati turakwinginze utwemerere tunyure mu gihugu cyawe ariko umwami wa Edomu ntiyabakundira uko niko kandi batumye ku mwami w'i Mowabu nawe ntiyabakundira nuko Abisirayeli baguma i Kadeshi ibuka iki gihe ibi nibyo byabaye noneho benshi mu batambyi bawe baragerageza kwirinda guhuza amaso hano wabonye uko cyagenze Abisirayeli bashakaga kwambuka ariko umwami w'i Mowabu umwami wa Edomu ati oya ntushobora kwambuka noneho bakoze iki bagumye Kadeshi igihe gito hanyuma bamanuka umusozi barazenguruka baragaruka kugira ngo birinde amakimbirane bityo ndibinjira mu gihugu cyabo nibyo rero nibyo Yefuta asobanura Abisirayeli rero baguma i Kadeshi murongo wa 18 hanyuma banyura mu butayu bakikiye igihugu cya Edomu n'iki Mowabu banyura mu ruhande rw'iburasirazuba rw'i Mowabu bagandika hakurya ya Arunoni ntibarenga urugabano rw'i Mowabu kuko Arunoni yari urugabano rwabo niba dushaka kurwanya Satani tugomba kumenya icyo Imana yakoze tugomba kumenya amategeko yo gucungurwa 19 nuko Abisirayeli batuma intumwa kuri Sihoni umwami w'Abamoni umwami w'i Heshiboki baramubwira bati utwemerere tunyure mu gihugu cyawe tujye mu gihugu cyacu 20 ariko Sihoni ntiyiringira ngo banyure mu rugabano rwe maze Sihoni ateranya ingabo ze zose agandika ihaya ya hasi arwanya Abisirayeli 21 nk'Uwiteka Imana y'Abisirayeli ibagabiza Sihoni n'ingabo ze zose barabanesha nuko Abisirayeli bahindura igihugu cyose Abamori bene icyo gihugu ariko Imana yafashije Abisirayeli baratsinda Abamori barazimye igihugu gihinduka icy'Abisirayeli kandi bikwiye kuba Isirayeli dukurikije amategeko rero muri kiriya gihe Yefuta avuga igihugu Abisirayeli bafite muri iki gihe nta kibazo ntabwo binyuranyije n'amategeko Imana yahaye Abisirayeli muri icyo gihugu n'umuryango kuva ubu Uwiteka Imana ya Isirayeli yarabirukanye abamurikira imbere y'ubwoko bwa Isirayeli noneho
kwizera kwe ku mana kuragaragara hano ati imana yarahabaye yarabahaye natwe abisirayeli ugiye gutangira kurwanya imana ugiye kugarura imana gerageza komeza ntabwo ufite ibyo kimoshi imana yawe guha gutunga bavuga igihugu barwana kandi batsinze nka kemashi yabo imana yabo yabahaye ibyo byose umwami imana yacu yirukanye imbere yacu tuzabitunga birumvikana umurongo wa 25 bisuruta baraki mwene sipori umwami w'imowabu ubu ngubu ubu Yefuta azi ko aba basore batazumva ni ukuvuga gusa ko batazumva bityo Yefuta muri iki gihe yabivuze mu mutima we yiyemeza ko ngiye kurwana n'abasore baha ibyo barya noneho rero uravuga ko uri mubi uruta Baraki yigeze arwana n'Abisirayeli kugerageza kwirinda kurwana n'Abisirayeli avuga ko ikigwari Baraki atigeze atekereza no kuturwanya uburuta Saba uburimo araka umuriro munsi y'ikibuno yigeze arwanya na Isirayeli cyangwa yigeze arwana nabo ku murongo wa 26 Abisirayeli ko bamaze imyaka 300 batuye Heshiboni no mu birorero byaho no muri Aroweri no mu birorero byaho no mu midugudu yose iri ku nkengero ya Arunoni ni iki cyabujije kubigarurira muri iyo myaka yose noneho kubera iki uzi wacu ubu ntabwo nari nzi byinshi kuri Yefuta kugeza mvugishije ukuri kugeza magingo ya natangiye gukunda Yefuta cyane ni intwari yanjye noneho kuri uyu murongo tugiye kugera wa 27 naho tuhasome haravuga ngo noneho sinjye ugucumuyeho ahubwo ni wowe ungiriye nabi urantera kundwanya witeye ku mucamanza w'umucamanza uyu munsi hagati y'Abisirayeli n'Abamoni avuga ati avugana bikomeye kandi bikomeye hanyuma asubira inyuma senge imana mana ugomba kumfasha ku murongo wa 28 aravuga ngo ariko umwami w'Abamoni ntiyita ku magambo Yefuta yamutumyeho utekereza ute iyo wohereje umuntu ibaruwa yemewe hanyuma ntayisubize ahanini wumva ubwo iki gice kirakaze kandi nibyo biri hano n'urugamba rurakomeje hanyuma akimara kumenya ko imirwano ihari umurongo wa 29 umwuka w'Uwiteka aza kuri Yefuta anyura i Galeyadi n'i Manase ajya i Misipa y'i Galeyadi avayo afata mu Bamoni ahanini yakiriwe n'Imana umwuka w'Imana rero yari kumwe nawe Imana yari kumwe na Yefuta aho yari hose nubwo yagaragaye nk'umuntu utagira agaciro nubwo yagaragaye mu bintu byo guhezwa hanze kandi umurongo wa 30 noneho rero ngo nuko Yefuta ahiga Uwiteka umuhiga ati nungabiza Abamoni nkatabaruka amahoro mvuye kubatsinda ikizabanza gusohoka imbere y'umuryango w'inzu yanjye kunsanganira kizaba icy'Uwiteka nanjye nzagitangaho igitambo cyoswa avuga ko yanduye kandi ko yashutswe ariko ikintu kijyanye n'ibi ninde yabibwiye ati nzaguha umukobwa wanjye w'ikinege wamubyaye akurikira hano Imana yamusabye kwica umuhungu we w'ikinege mu muriro ugurumana ubusanzwe muri kiriya gihe imiterere y'inzu nuko igorofa ya mbere hasi yari ikigega gihamye n'inyamaswa zatuye kandi nibyo rero wowe munsi hariho inkingi n'inyamaswa
kandi unyuze imbere ukazamuka hejuru, kandi niho ahantu n'abantu baba. Ntibisanzwe rero abantu ntibabizi, ntibamanuka, n'inyamaswa zikururuka hirya no hino zikagenda inyuma, rimwe na rimwe zisohoka. Birashoboka rero ko yatekerezaga ko inyamaswa izazamuka, ariko uyu mukobwa yarishimye cyane ku buryo hariho papa, ariko papa we yaratsinze asubira mu rugo. Amaze gutsinda agarutse, nuko umukobwa we aramusanganira abyina nk'uko Dawidi yabigenje. Yefuta yambuka arwanya Abamoni, Uwiteka arabamugabiza abatanga mu maboko ye, arabatikiza uhereye kuri Aroweri ukageza kuri Mineti, imidugudu yari 20 ukageza i Berekeramimu. Uko niko Abamoni bacogojwe n'Abisirayeli. Nuko Yefuta ageze aho aratabaruka ajiwe imisipa, yenda kugera iwe umukobwa wasohokana utuntu dusa n'ishakwe abyina, ajya kumusanganira. Kandi uwo mwana we yari ikinege, nta muhungu cyangwa umukobwa yari afite wundi utari we. Urashobora kubyiyumvisha nka filime. Iyi ni nka filime nziza iryoheye amatwi, ni intsinzi, ariko ibibera ku rugamba ni bigufi cyane, kuko Imana ntabwo yibanda kuriya kuri ubu, yibanze ku bwenge bwa Yefuta mu kugirana amasezerano n'abakuru b'i Galeyadi na Lewonari, bagaruka n'umwami w'Abamori. Hanyuma ibyabaye, mbega igitangaje! Biratangaje cyane, ariko andika ibi, mbega gahinda! Kubera afite umwana umwe, yarangiza akaba ari we atanga. Umurongo wa 35, amubonye ashishimura imyenda yaravuga ati, yebaba we mwana wanjye, kumbabaje cyane kuri mu bamagaritse umutima, kuko nahigiye imbere y'Uwiteka, none simbasha kwivuguruza. Iyo aza kuba wowe, wari gukora iki? Mwami, nahuye n'inyamaswa, nshobora kubisubiza inyuma, kuko byari ijambo ryahawe umwami. Dutekereza ko amasengesho yacu kuri Nyagasani ari ngombwa mu gihe twegereje imperuka z'uyu mwaka. Indahiro twasezeranije mu ntangiriro z'umwaka, nubwo bishobora gutwara ubuzima bwanjye. Aramubwira ati, data, uhaye ijambo ryawe Uwiteka, nkorera nk'uko wabivuze, kubera ko Uwiteka yakwihoreye abanzi bawe Abamoni. Nyuma umukobwa abwira se ati, unyemerere icyo ngusaba, ubundetse amezi 2 ngende manukane mu misozi na bagenzi banjye, ndirire ubukumi cyangwa ubusugi bwanjye. Ise ati, genda. Iyo aza kuba ari wowe, wari kugaruka nyuma y'amezi 2. Yaramusabye arabimwemerera, arangije aramubwira ati, ngaho genda. Niko bibiri yitubwiye. Arongera aramubwira ngo, hanyuma nzagaruka, icyo wahigiye Imana uzagikore. Nibyo twasomye kuri uyu murongo, ko Yefuta amaze kumubona ahita ashishimura imyambaro ye, kandi ni we wari umuhagaritse umutima, kandi ntiyari azi yuko ari buzabanza kuza. Umwana rero nibwo yamubwiye ngo, babarira mbanze njye kuririra ubukumi bwanjye, nyuma y'amezi 2 nzagaruka, nimara kugaruka
ukore icyo wavuganye n'Imana, uhigure nk'uko wabize. Ari wowe wari kuba nk'ubunza urupfu, ariko nyuma yaragarutse asigarana na bagenzi be bagiye ku musozi kubera ubusugi bwe. Mu mezi abiri arangije asubira kwa se wamugiriye nk'ukurikije indahiro yari afite yari yarakoze, kandi nta mibonano yari yarigeze akora. Bityo bimaze kuba umugenzo ko muri Isirayeli ko abakobwa ba Isirayeli buri mwaka bajya kwibuka umukobwa wa Yefuta w'Umugaliyadi iminsi ine mu mwaka. Imana ntiyavuze hagarara Yefuta iki gihe yashyizeho iryo tegeko hafi mu 1982. Nyiricyubahiro Kresige yatanze ubutumwa kuri ibi. Kuki uyu mukobwa igihe yabyinnye akishimira intsinzi y'ubwoko bw'Imana, igihe yabyinaga ikaze urupfu rwe, kuki yagombaga gupfa? Icyo cyari cyo kintu cyose, kandi hari ukuntu yavuze bigenda bite niba bose ari abagabo bo muri uwo mujyi? Kuki yari ari we? Reba niba nk'uko nyir'ubwite adafite kwizera. None ikibazo ni ikihe? Ikindi kibazo, se ni we wahaye Imana indahiro asenga kandi asezerana nayo, ariko ni we wabisohoye kubera ko ubushake bw'Imana bwari kuri yo? Ntabwo yabihakanye, ahubwo yatanze igitambo kizima. Gutegeka kwa kabiri mu gice cya 23, 22 na 23. Reka duhindukirire kuri iki gice. Gutegeka kwa kabiri 23, 22 na none wiza 23. Aravuga ngo nuhiga Uwiteka Imana yawe umuhigo, ntuzatinde kuwuhigura, kuko Uwiteka Imana yawe itazabura kuwukubaza bikakubera icyaha. Ariko niwirinda guhiga, ntibizakubera icyaha. Ariko se turabikora noneho? Ntizera mu nyigisho ye. Reba imbere, reba inyuma, reba ahazaza, utekereze ejo hazaza, utekereze akahise kawe mu gihe usenga, kandi usenga kugira ngo usezerane. Senga ku bintu udashobora gukora mu by'ukuri uzabikora rwose. Reka kandi dushinzwe gukora ibyo tuvuga n'iminwa yacu, cyane cyane mu masengesho. Ntitutishuke, umutima wacu ubeho ukurikije umutimanama we ukomeye. Reka tubone gukorera mu mucyo imbere ya Data. Dukeneye kumera nka Abeli, dukurikiye inzira ya Abeli. Zaburi ya 66, 13:14. Haravuga ngo ndinjirana ibitambo byokeje mu nzu yawe, ndagushinga umuhigo naguhize. Wabumbuje iminwa yanjye, akanwa kanjye kakawuvuga ubwo nari mu mubabaro. Ndetse na Dawidi yaravuze ati, niba tuvuze ko twemera kandi ibikorwa byacu ntibikurikize kwizera kwacu, icyo ni ikindi cyaha kandi gihinduka icyaha muri twe. Uhasome mu gihe ushaka gutaha cyangwa mu gihe ufite umwanya. Nya Isaya 56:10 na Zaburi ya 22:14. Ndatekereza ko nabivuze kare. Zaburi ya 61:8. Kandi kubera ko yasezeranije Imana, yasezeranye umuhigo, nubwo yari umukobwa we wenyine, wenyine gusa, umukobwa gusa, umukobwa umwe rukumbi cyangwa ikinege. Rero kuba yari ikinege, nta nubwo yari azi ko ari uzaza bwa mbere, umukobwa nawe ntiyabyitayeho ko
ko ari we wenyine se yari yifitiye nta muhungu nta n'undi mukobwa bigeze babyarana niyo mpamvu batubwiye ko yari umwe rukumbi cyangwa se ko ari ikinege nta wundi muhungu nta wundi mukobwa yibarutse aha imana mu mukobwa we uyu mukobwa yari isugi yera kandi isukuye kandi uyu mukobwa mu by'ukuri niwe wabaye intandaro yo gutsinda kwa se ibuka ko yasabye imana intsinzi yari isugi yera kandi isukuye ariko nanone niwe wabaye intandaro yo kugira ngo se abe yabasha gutsinda uru rugamba yagiyemo rero ibuka intsinzi mana niba umpaye intsinzi nzabanza gutanga ikintu cyose gisohoka mu nzu yanjye amaherezo rero yabaye ituro ryo gutsinda kandi kubw'ibyo nubwo byari umuhigo wihuse imana yakoresheje ibyo kugira ngo ishushanye Yesu Kristo kandi rero iyi nkuru nayo ishushanya Yesu Kristo nk'uw'umutima wa data ese umupapa wese hano watamba umukobwa we mu buryo ntiyabishobora kuko Yefuta ntabwo yari umuntu w'ikirenga yari umupapa nk'undi mupapa wese kandi yari umwana we nyine nubwo atashakaga gutanga yatanga kuko gukiza ubwoko bwe data mana gukiza ubwoko bwayo data wa twese mana ikintu kimwe igihe yahawe Yesu Kristo ntibyari byoroshye kuri we kuba ari Imana ntabwo bivuze ko binyuze muri kiriya gitambo kitangiritse gusa ariko nta rupfu rwe iyo ntsinzi ntabwo yizewe ariko binyuze mu rupfu rwe intsinzi ihabwa mwese binyuze mu rupfu rwe rwari rwarahiye mbere Isirayeli yashoboye kubona intsinzi gusa iri sezerano reka natwe dukereze mbere y'uko uyu mwaka urangira ni irihe sezerano cyangwa indahiro cyangwa amasengesho nasezeranye imbere y'Imana ngomba kubahiriza wasezeranije Imana nzasoma bibiri inshuro imwe uyu mwaka byibuze niba utabikora reka ntitugusome reka rwose dutekereze mu by'ukuri bikomeye ibihe twavuze mana nzizera nzakwiringira nzakubaho reka dukomeze indi mirongo mike yo muri yo mu gice cya 12 umurongo wa mbere Abefurayimu baraterana bagikasikazi bazimuza Yefuta bati ni iki cyatumye ujya kurwana n'abamoni ntudutabaze tuzagutwikira mu nzu ibyo yabikoreye Galiyadi Galiyadi ati yo ibyo wakoze birarenze ibyo nakoze kandi ndabashimisha sibyo iki nicyo gihe gikwiriye cyo kuvugana na Yefuta nk'uyu Yefuta yabuze umukobwa we tuzagutwikira mu nzu yawe Yefuta ni umusore warwanye n'umwami w'Abamoni atiriwe ahumbya cyangwa ngo atabaze yakubufasha umurongo wa kabiri Yefuta arabasubiza ati njye n'abantu banjye twari tugihigirana cyane n'Abamoni ndabatabaza nti mwangize amaboko yabo gatatu maze mbonye ko mutankijije mpera ko mpara amagara yanjye nambuka ntera Abamoni Uwiteka arabangabiza kuki taje kunsanga uyu munsi ngo urwane
Yefuta akoranya abantu bose b'i Galeyadi arwana na Efurayimu. Yefuta ntiyabareka ngo bagende. Abagabo b'i Galeyadi batsinze Efurayimu kuko yavuze ati: mwahunze Efurayimu? Yewe Abanyagaleyadi hagati ya Efurayimu na Manase, sinzi icyo Abefurayimu batekereza. Aba bantu mu by'ukuri iyo bahamagariwe kwitanga, bahamagariwe kuza gukora, ntibaza hanyuma nyuma bita yapu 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 inyuma. Ibyo ni uburenganzira mbere y'uko Gideyoni abangiza ati yewe wakoze neza, ni byiza. Nk'uko rero ibi ari oya, nzakwigisha isomo. Ntiyabatsembye gusa, mbere na mbere Abanyagaleyadi bigaruriye kimwe cya kane cya Yorodani ahanganye na Efurayimu, kandi bibaho mu gihe umwe mu bagambanyi ba Efurayimu yaje akavuga ati Efurayimu ati reka nambuke. Abagabo b'i Galeyadi baramubwira bati uri Efurayimu? Yabasubiza ati oya. Bakayibwira bati ngaho vuga Shiboreti, nayo ikavuga iti Siboreti, kuko idashobora kurishyitsa neza. Bagahera ko bakayifata bakayicira muri ibyo byambu bya Yorodani kuko atashoboye kubivuga neza. Umugezi wa Yorodani wabaye nk'uruzi rutukura. Muri icyo gihe hapfa Abefurayimu 42,000. Murongo wa karindwi, nuko Yefuta amara imyaka 6 ari umucamanza w'Abisirayeli. Maze Yefuta umugaleyadi arapfa, bamuhamba mu mudugudu umwe w'i Galeyadi. 8, nuko akurikirwa na Ibusani w'i Yeterehemu aba umucamanza wa Isirayeli. 9, yari afite abahungu 30 n'abakobwa 30. Ninde wari ufite? Uribuka wari ufite abahungu 30? Yefuta n'ubwoko isiganwa riri ku muntu ufite abana benshi. Yabyaye abahungu 30 n'abakobwa 30, abasingira mu kindi gihugu. Atumira abahungu 30 hanze, maze arababashingira. Amaze aba umucamanza wa Isirayeli imyaka 7. Noneho mu myaka 7, ariko abo mwagize abana banyu kurongora umwe cyangwa babiri, kubyara abana 60 no gushaka, tekereza ibyo. Bati ni umusazi. Muri rusange rero uyu musore yamaze igihe cye cyose ashaka abana be, kubona abana be, hanyuma bakabashyingirwa. Umurongo wa 10, nuko Ibusani arapfa, bamuhamba i Betelehemu. 13, akurikirwa na Budoni mwene Hileli w'Umunyapiratoni, abo umucamanza wa Isirayeli. 14, kandi yari afite abahungu 40 n'abuzukuru 30 bagendera kubyana by'indogobe 70. Amara imyaka 8 ari umucamanza wa Isirayeli. 15, nuko Abudoni mwene Hileli w'Umunyapiratoni arapfa, bamuhamba Epiratoni mu gihugu cya Efurayimu. Nicyo gihugu cy'imisozi miremire y'Abamareki. Twasize nde? Birashoboka ko watekerezaga tuzarangiza ryari? Dufite Samusoni, tugiye rero kumarana ibyumweru bike na Samusoni. Ariko nyuma y'icyumweru gitaha, reka rwose dutekereze ku Bisirayeli, imigezi kuzamuka no kumanuka hamwe n'abacamanza, ndetse no hagati y'ibi. Mu ntangiriro birashoboka ko wari wishimye gato cyangwa ushishikajwe n'aba bacamanza. Ntabwo ari ukuri, mvugishije ukuri kandi ni ukuri kuri njye.
nitwongeye kumera kimwe, nanjye ndi impamvu imwe mu mpamvu nasomye Bibiliya y'uyu munsi hamwe nawe, ni ukubera ko ntashakaga kuvuga ikintu kimwe. Natangiye kwandika ikibwiriza guhera mu cyumweru gishize, hanyuma birasa nk'aho ndimo ndatontoma kandi ngerageza kongera kuvugana nawe kubera ko ari ugusubiramo inshuro nyinshi. Basubira mu bigirwamana byabo inshuro nyinshi, ariko iyo niyo ngingo y'abacamanza bose. None ni kangahe twabikoze muri uyu mwaka gusa? Birashoboka ko bishoboka ko nakoze inyuma imbere kuruta amatorero yose hamwe, kandi ndimo kwiga byinshi. Nagiye ncika intege ubwo narimo ntora ugereranyije n'abacamanza nga Arinamudi na Rikamu. Nk'uko rero bisa nk'aba basore rwose batekereza cyane, ariko rero ni ishusho y'indorerwamo. Mu gihe rero twegereye mu mpera z'uyu mwaka, reka twiyumvire kuri aba bantu kandi reka turangize neza uyu mwaka neza, kugira ngo tutazasubiramo inzitizi mbi muri 2019. Reka twinjire mu gusenga, twinjire mu masengesho, reka twinjire mu gusenga, dusenga twinginga Imana, tuyisaba kugira ngo ize idufashe. Tudusenge rero kugira ngo ba sogokuruza bacu bo mu ijuru uyu munsi binyuze kuri Yefuta n'umukobwa we, dukeneye gutekereza ku mutima wawe nk'uko wafashe umuhungu wawe w'ikinege, kandi kubera ko wadusezeranyije ntiwasubije inyuma, wakomeje imirimo yawe urangiza ukoresheje igitambo cya Yesu Kristo, kugira ngo tubashe gutsinda, kugira ngo uburyohe bw'iyo ntsinzi mu mwaka 2018 kubera igitambo cyawe Yesu twitwa Isirayeli, kubera igitambo cy'Uwiteka niyo mpamvu twiswe Isirayeli. Reka dusenge. Data rero turagushimira kubw'ineza yawe yuje urukundo mu gihe twitegura kwakira Yesu mu mitima yacu, gutangira umwaka mushya ufite ibyiringiro byinshi n'icyerekezo. Data turagusenga kugira ngo dushyire ahantu heza, udufashe kugira imyifatire iboneye. Kandi Data, nubwo turi bagenzi bacu badafite agaciro nk'abakurikira Yefuta, twizera ko uzaduhitamo ukaduhamagarira kurwanirira kugukorera, kugira ngo duhindukire. Uzaduhitamo ukaduhamagarira nk'abasirikari bawe. Urakoze cyane kubw'itorero rya Siyoni, kuri buri munyamuryango w'amahanga. Twizera ko wahamagaye buri wese muri bo kuba hano kugira ngo abo basirikari bawe. Data rero duhe imbaraga, uduhe ubwenge, uduhe ubutwari, kandi udufashe gukomeza mu mpera z'uyu mwaka. Bamwe muri twe batakaza ibyiringiro, bamwe muri twe baraterwa inkunga cyangwa bacitse intege, ariko turimo guha abandi duteranyirije mu kwizera kumwe. Kandi uduhe ibyiringiro byongeye, duhe imbaraga zawe, kubera ko nanone kuko ibintu biraremereye kuri twe, biratugoye cyane. Dufashe rero kutaba umuyobozi, reka utuyobore kandi wazamuye iri turo nk'Uwiteka, niyo mpamvu tugushimye. Rero
ibi byose dufashe rero kutaba umuyobozi ahubwo reka ari wowe utuyobora kandi utuyobore ari wowe twikorereye imitwaro urakoze cyane kubw'ubuntu twahawe turagushima cyane data turagusenga cyane kugira ngo wakire kandi data ha umugisha abayoboke bacu iri turo data turagusenga kugira ngo twakire kandi data wongere uhereze umugisha abayoboke bacu niyo mpamvu tukubwiye ngo ukomeze utube hafi kandi utugirire neza ari wowe uturinda ari wowe ubana natwe kuko twizeye tudashidikanya ko byose bikorwa nawe tuzi neza ko ushobora byose mu izina rya Yesu Kristo urakoze amen.